Niwo mwaka wambereye mubi. None se mwebwe nta mwayitangiye kuva ryari? Cyangwa ntabwo abayobozi baraza? Akareka nanjye nje ubu ngubu. Hari umuyobozi wigeze uhasanga aha ngaha? Wowe ko wahageze? Ariko numva ari kumbaza nta Mutuze, mutuze ariko. Ariko se Kanyuze, nawe nkubaze, usiga tujya muri rubanda, ahantu hose ngenda bambaza ngo Kanyuze, Kanyuze umubare, kumbe niwe ugenda wambaye ubwenda bwashaje bumeze gute koko? Umva se, mwumve hano none mwemo muravuga ngo umusaza ngo umwaka wamugendekeye nabi. Ca ntabwo ari ukumugendekera nabi. Umusaza wa nyoko. Nako umusore, nako umusore, sorry. Umva, reka ngaruka mbabwire story y'umusore rero. Uyu musore mu mwaka ushize yari afite umusatsi, yajyaga no muri salo akawukaragisha, akawusukisha. Noneho rero ntimugire ngo buriya ni amakaro yikoreye. Nayo ni korona arwaye se? Reka, ntago korona sipfura umusatsi. Rega. Afite, umva se, afite umutwe wagira ngo ni amakaro yayandi yari Ubu ni uburozi bwa mushiki we bwangiza ukuntu. Mushiki we araroga se? Mushiki we. None se- Arayihanura. None se ubwo yahanuye umusatsi we, yahanuye umusatsi. Mushiki we ariyubashye. Hasigara hari kure. Ariyubashye se? Wagira ngo hari utiyubashye muri Yakurose, yakurose. Niyo mpamvu ku mutwe wagira ngo ni isafuriya Tegereza. yubitse. Tegereza. Muceceke mbabwire. Umva, dore umwaka urarangiye, uru ruhara barurasireho umwaka rwose. Kandi muzane za fanta ahubwo mumene. Reka mbabwire, umva mbabwire. Muzane za Ahubwo fanta si mumene. n'uruhara rwo kurasiraho umwaka gusa, ahubwo yabanateriye imbeba ziri kurwana, yo zikikorera imyitozo antrenoma. Umva se. Uyu musaza mwamwihaye. Oya, ntabwo. No kumwiha uwo musatsi mugabanye, ntago hano uwo musatsi. Umva se, uyu nguyu afite wagira ngo ni ikibanza wasiza ukubakamo inzu ya danje. Basize ubwa kangahe se kandi Imana yararangije uko kwasize? Ko mbonye ko uyu mwaka aribwo wagenze nabi nabi bishoboka. Byihorere. Reka mbabwire. Urabivuga, urabizi. Reka mbikubwire se, uzi kugira ngo uruhara ruze rugufate ku ngufu kiriya akana ngo ba rwaraguhohoteye. Oya. Muraho neza abaturage bino? Muraho giti. Ngo iki munyise ngo iki? Turagusuhuje mu kivandimwe. Nyine ndi kubabaza, muri kunyita ngo iki? Turi kukwita giti. None se uko niko banyita? Eh? Jye banyita gitifu Mpakare wisi papagaju tonto, umugabo mukuru mu gace hasoni. Giti, ihangane, ayo mazina uwayasubiramo byamusaba umushahara w'ukwezi uturuka ku murenge. Njye nduva kukwita giti ntacyo bitwaye pe. Okay, nta kibazo, basi mujye muryuzuza munyite gitifu, sibyo? Ibyo byidutinze, inyajwi ya nyuma iburizwamo iyo umuyobozi ari imbere y'abaturage. Ese ko perezida tumwita ngo perezi, wari bwumva aburana? Okay, ibyo ngibyo tubyihorere, tubireke, ntibibe n'impamvu yo kudukerereza, ahubwo reka twitangirire inama yacu. Abo nibyo bitabo. Gusa uyu mwaka nta kuntu wakwihangana ukarangira neza nk'uko watangiye neza ra? Aha none se muko, umwaka niwo uguteze cyangwa ni amaguru yawe aguteze kubera ahitana? Ugize ngo icyo wa mwana, urabona amaguru yanjye aheta? Ndavuze ngo nimwihangane kuko ibyago umwaka wateje ntawe bitagizeho ingaruka. Nari ngize ngo urantutse. Urumva nabitinyuka koko? Urikengeye wa mwana we. Ubundi kera hari ibintu twitaga mpangara nkuhangare, nari ngiye kukubunuriza nkongera nkaguhenuriza ariko. Ngaho ubu nibwo kuko nemeye ko akagabo gahemba kandi kataraza. Ubwo ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko ukaze mabuja. Sekerete. Mwitabira inama pe. Ariko ndaza kuzaca. Tubura abantu. Genda mwiyamye Mujya n'undi mugerageza. munsi. Ariko zirangegera zo kagerana icyaka n'icyanga ziba zumva zizagera ku kiko, ariko nzifata nazereka ko kurya utw'abandi ari nko kuvumba umutindi wugama ku mureko mu gihe cy'impeshyi. Buriya baramenyera ntibazi ko, ariko reka mbereke. Nshaka kuzagukubitira abantu nkabakosora ariko. I will tell Apostle about this is what you want to use your life for. Ah! Mva musore, ngaho tuza dutangire, dore umwanya w'ibibazo ntabwo uragera. Munyihanganire giti, n'izamburamukuru ziba zinkoze mu nkokora zikantera gukorora. Izo se kandi ni izahe? Nizere ko atari bya bisambo byatangiye kuzengereza umurenge wanjye. Wabyihoreye se giti, ko ari bya bisaza byangana bya byana byabo wagira ngo barabitoraguye binzerereza ngo nabitwariye ibintu. Bitwara ibintu se byahe kubiba bimbeshye? Mwihangane musore, n'ubundi abo ngabo ntabwo baza no mu nama, reka ngo tubagire n'inama bagire icyo babasha kumva nyine bamenye, eh? Ahubwo mureke twitangirire, sibyo? Ahubwo se turahera hehera? Wumva giti, tangirira mu mudugudu wacu kuko niho hari ibibazo nk'ibyugarije Yona igihe yangaga kumvira Uwiteka akamwumvira ku nduru. Uzi ibyamubayeho iminsi yo mu nda y'igifi. Umudugudu wanyu se haba inyanja? Sekerete, muri uwo murenge wanjye hari ahantu hari inyanjara? Bami. Cyangwa ni ibishanga? What? Ko se musore, aho mbwira neza. Iyo fi ifite amaguru ku buryo igendera ku butaka buri buri. Reka ni abantu bameze nk'icyo gifi neza neza. Abantu se bakumira nkuko icyo gifi cyamize uwo mugabo. Yewe n'umuturanyi wawe sinanabizi cyane rwose, barakumira. Ugize n'amahirwe hagasigara inkweto ku buryo abaturanyi babona ukuntu baza bagakurura bakagukura mu kanwa kabo, waba ugira amahirwe gusa nabyo ntibishoboka. Okay, reka ibyo tubyihorere, ahubwo reka twitangirire. Nta wundi muturage wambwira aho twahera. Ariko se muyobo, waretse tugahera mu mudugudu w'iwacu. Ariko se wajya muhere mu mudugudu w'iwanyu kundi uri nkuko numvise umugabo wumviye Imana kundura. Umva, urimo urateza kuva mu nama yanjye. Toka. Ariko se muyobo. Uyagenda genda. Ariko se ko mu rugendo useta amajanja nako ngo ni ibirenge. Wambiriye mu nama ko nakwirukanye. Urandebera. Agasuzuguro kenshi cyane. Umva ibiriya tubyihorere. Nta wundi muntu wambwira aho turi buhere rata. Umva rero giti, muhere mu mudugudu wacu. Urazi ibisambo birimo byatuzengereje pe, ni ukuri kw'Imana. Giti, none se wagize ngo hari umuntu ukigura ikariso ngo yambareho kabiri? N'amakariso mu mudugudu barayamaze. Umva ibyo ngibyo byihorere, turaza gutaha byose twabikemuye. Mwigira ikibazo, ahubwo dukomeze. Njyewe giti nabasabaga akantu kamwe. Akahe? Nyine nashakaga ko mwakita ku mupolisi uzarasa umwaka. None ushaka ko tumwitaho dute? Umuhugure neza, nibiba ngombwa mumushakire n'abacancuro bamutoje. Hanyuma bigende bitese. Nyine icyo nshaka ni ukugira ngo narasa umwaka azawurase mu cyico, kuko wawurashe ubushize yawurashe mu ivi, kandi urabizi ko ivi rigira insimburangingo. Ariko uwo muzatoza kugira ngo muzamuhitemo azagendera kuri kondisiyo: iya mbere kuba atanywa inzoga, iya kabiri kuba atajya mu bakobwa, kuko abakobwa bayobya intwari. Baziyobya gute se? Ubundi se wa mwana we ibintu wabikuye he? Niko sha, ubundi ufite imyaka ingahe? Ubu ko kaka kandi ko kagombye kuvuga amagambo angana gutya, mfite abantu bicaye aha ngaha abagabo mu murenge wanjye wagira ngo nunze ibicucu. Yesu! Wagira ni mwiza. Umva sha, rata nyibwirira. Ibyo bintu wabikuye he? Ariko giti nawe ntukirengagize. Samson byagenze gute? Ntabyo uzi. Jack se yaguye mu bwato yarabukunda. Wapi? Nuko yarakurikiye umukobwa. Romeo se yari uburaza aruko bukunda. Yarayobewe ko inkoko ziribwa. Oya, ubu se ko numvaga ngo papa yahigaga imvubu imbona nkubone. Ubu ngubu mama nasigaye amukubita akamwima n'umwanya wo kwiruka ngo yibutse uko yabikora. Ubu ngubu papa ameze nk'Adamu neza neza. Cyane arumiwe da, uzi ko atabasha no kwihigira inkwari. Mama yamubitsemo ubwoba pe. Okay, ibyo ngibyo byihorere turaza kubikemura. Ba mudugudu w'iwanyu ndetse n'abayobozi b'utugari baze kwita kuri ibyo bibazo. Siko bimeze? Nta wundi muntu ufite ikibazo? Njye nagifite giti. Ni ikihe? Ndagira nkwisabira akantu kamwe. Uyu mwaka rwose umuntu uzawurasa awupime mu cyico ku buryo azafata akawushwanyaguza. Umva, kuko nashaka kumbera uw'amata n'ubuki rwose pe. Niba ushaka uyu mwaka uzakubera uw'amata n'ubuki, genda worore inzuki n'inka, ibyo ntibita kwicira, nzamenya ko uri umurami. What? Wambwa. Yesu! Amadu many Yesu! Mbwesha noneho narawurize neza nta n'agacupa nigezeho. Karega nta n'umushayi none wanyweye se? Oya, uzi ko utajya wigurira? Nta n'ikintu mfite rwose cyo nanywa pe, mbwiza uko ahubwo sinzi ukuntu akazi ibipfundiko birimo aho si byo. Oya, nta kintu kirimo. Reba urabona ko adapfunguye. Azakugize imbata nawe mwana. Ugenda n'ibicupa biri vide basi kugira umutima uwumvishe ko ufite akantu uri kunywa. Bose umbonanye amatotora kugira ngo unyite imbata. Wowe none urananiye. Agacupa kararyoha buriya. Mbaye ndi imbata wowe waba uri sumbirigi. None se urahita umfata ukangereranya n'intuza, ukangereranya n'imbata wowe. None se sumbirigi inywa ibintu nk'ibyo ngibyo? Ako mugani nta kibazo. Nta kibazo sumbirigi. Kamanda Titi. What? Yes sir. Uri hano mubwire. Akoresha kumbona ujagaraye cyane bite byawe noneho. Umva itegure neza bimeze neza. Ijisho riconge neza uritukuze. Urasa umwaka ntuhushe. Dore ubushize ashobora kuba atarawuhamije uwabonye ibintu byatubayeho. Itegure neza tebeza, ubundi tebeza unakunje. Mere neza. Hanyuma witunganye, uhanagura isura yawe neza, urebe muri tageti neza. Ntabwo uyu mwaka nta nikosa nakora. Ukubite ku buryo utazanazuka uzana ibibazo. Itegure rero. Sabagira vuba vuba. Sawa. Hanagure n'imbunda neza kugira ngo itaza kuzamo ibintu ugasanga ntabwo ubashe kuwuhamya neza. Sawa? Sawa. What? Ngaho ndebera ko nakubwiye ngo ujye kurasa umwaka, nakubwiye ngo unywe. Aha ngaha ni mu kabari. Mereza aha ngaha. Genda urasa umwaka kandi neza. Nuhusha ni wendi burasa. Ntasoni. TV comedy style bebe kusikivi amagambo yongeye niyo nero kubasetsa iyo ndahiro comedy style Smart Cash TV comedy style Smart Cash TV comedy style channel nziza ya comedy comedy style Smart Cash TV comedy style Smart Cash TV comedy style you're the best in comedy. Ubuzima burya ni butoma amagana narutamagara turasika tugatera. Unyitse igicucu ubwo ndinjije ko nawe ngo ujye kurasa umwaka nawe ngo ukomeze umwibi bintazi nta nisoni. Ubwo urarebye ubusanga ndinjije ku buryo nagiye singomeza kugucunga rero, kandi nakubwiye ngo ikindi nurasa nabi ndakurasa mu mutwe. What? Hasoni mbanza nagusaka ndebe ko nta n'ibindi unafite. Zamura amaboko se ndebe. Genda kabigire vuba. Yuko ujya hirengeye. You know what I need to tell you. Iyi minsi n'ibyuma. Wazabagurira inkota ubundi ko imbunda mbona mutazishobora. Twe dutandukanye nabo bana bato. Smart Guys TV kora kuri buto, kora subscribe ubundi ubone vibes. Aba peace para peace va mu comedy style Smart Guys TV. Ahangaho harirengeye ndaba nkurasa neza. Kanye nabo bana bato. Smart Guys TV kora kuri buto, kora subscribe ubundi ubone vibes. Aba peace para peace va mu comedy style Smart Guys TV comedy style Smart Guys TV comedy style channel nziza ya comedy comedy style Smart Guys TV comedy style Smart Guys TV comedy style you're the best in comedy. Kanyuma arajya kongeraho n'ubundi ntakimaze kuko arajya kongeraho ntakimaze kakitava yese. Sinakubujije wagira ngo urasa wasinze uduteze ibibazo nk'ibyo washize. Aho kugira ngo uduteze ibibazo njye nabiguteza. Ayiwe bandashe mu kaboko. Bagize bate? Bandashe mu kaboko. Bakurashe mu kaboko njye barandashe mu kaguru. We bakurashe mu kaguru. Bishatse kuvuga ngo iyo tuje baraturasa. What? Bihora ariko ngenda bakorera ibirenze ibyo wabakoreye. Banyitege.